kugira ngo umenye yuko uyu mukobwa urimo uraganiriza ashobora kuzavamo umukunzi wawe. Uyu munsi ndashaka kugira ngo ngucishe mu nzira eshatu, inzira eshatu umukobwa agucishamo kugira ngo mu byukuri afungure umutima we akwemerere yuko mukundana. Niba utaraciye muri izi nzira eshatu ngiye kubabwira, nakubwira yuko niyo mpamvu birimo birakugora cyane kuba wakundana n'uyu mukobwa. Ntabatindiye rero, reka mbereke ibyo byiciro bitatu. Icyiciro cya nyuma cyo mu byukuri niba mutari mwakigeraho, ni ukuvuga yuko bizakugora cyane, cyangwa wowe uri gushaka kugira ngo ukundane n'umukobwa, niba utari kubona iki cyiciro cya gatatu akunyuzamo mu byukuri, tangira usohore akaguru kawe muri uwo mubano, kuko ni ukuvuga yuko umukobwa ibintu ntago bimurimo. Ikintu cya mbere, iyo umukobwa ashaka kugira ngo mukundane abanza akigira inshuti yawe isanzwe. Ibi ngibi uzasanga abikwereka mu gihe akwereka yuko akwitayeho cyane mu by'ukuri. Ni hahandi wumva yuko mu gihe atakubonye cyangwa se mu gihe umaze n'iminsi ngahe mutavugana mu by'ukuri ubona yuko bimubangamira, uzasanga uyu mukobwa ari inshuti yawe iri close cyane, sibyo? Niba ubona yuko atisanzura ku bandi basore ibintu bisanzwe, ariko kuri wowe urabona yuko akwiyegereza umunsi ku wundi, nuko ashaka kugira ngo abanze mu by'ukuri a building your friendship yanyu kugira ngo ibanze ikomere kugira azakugeze kuri cya cyiciro cya gatatu. So izi ni character nshaka kugira ngo ugende ureba, urebe niba koko waraciye muri iyi nzira cyangwa se urimo urayicamo kano kanya. Aha ngaha kandi uzasanga umukobwa akoresha tous les moyens possibles kugira ngo musohokane n'inshuti zisanzwe, you know, mugende mu mapicnic, mugende muri groupe, you know, ariko akubone muri ako gatsiko. Umukobwa azakora tous les moyens possibles iki kintu kibeho mbere yuko mu by'ukuri akwereka yuko akwishimiye. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa muri makeya ntagufuhira na gatoya iyo abona yuko uganira n'abantu muri rusange, you know. Hari abakobwa, hari abaza bakakuza iruhande, umukobwa abireba, ariko muri makeya nta kintu na kimwe yari yakubwira, arakwihorera ukisanzura ukajya mu bandi uko wishakiye. Iki cyiciro cya mbere rero umukobwa muri makeya aba ashaka kugira ngo habeho ukwisanzuranya hagati yanyu mwembi, nubwo bwose we abikora ashaka kugira ngo bibe nk'ubucuti busanzwe, ariko muri we aba afite plan kugira ngo mu by'ukuri muzagere kuri wa mwanya wo gukundana. Icyiciro cya kabiri ahangaha rero ni icyo umukobwa akora. Kano kanya umukobwa aguhereza opportunity yatuma umukoraho. Muribuka ko icyiciro cya mbere byari ibintu bisanzwe muri makeya. Kuri ubu ngubu urabona ko mutangiye kwiyegerezanya. Aha ngaha ni hahandi usanga yuko umukobwa muri makeya atangiye kuza akakuryamaho, cyangwa se ukabona yuko atangiye kugufata ibiganza. Kano kanya urabona yuko no kumuha akabizu urabona yuko ari ikintu yishimiye cyane muri makeya, yumva yuko akeneye. Yes, so aha ngaha muri makeya kwiyegerezanya nicyo step ya kabiri akwereka yuko hari ikintu ashaka kugira ngo mwembi mugereho. Urabona yuko mu kuguhamagara cyangwa se mu kukwandikira hatangiye kuba shanjema. Uko byari bimeze mbere, message wamwoherezaga cyangwa se iminota mwaganiraga, urabona ko biri kugenda bihinduka umunsi ku wundi. Iki ni ikiguhamiriza yuko mu by'ukuri hari intera arimo arafata umunsi ku wundi mu gushindura uwo mubano wanyu. Ushobora kwibaza uti, Natasha, ko mfite umukobwa uri kure yanjye, ibi bintu niba tutari kumwe kano kanya njyewe nshobora kubimenya gute? Ibi nabyo nta handi utabimenyera bitari umwanya aguhereza. Umwanya ni ikintu gikomeye cyane niyo iyo muri gukundana kuri long distance. Ni ukuvuga yuko niba ubona yuko aguhamagara cyane, niba ubona yuko akohereza nk'udufoto, niba ubona yuko, you know, iyo muganiriye ijwi rye ubona yuko rigenda rihinduka ubigereranyije na mbere, ya icyo ni ikintu kibiguhamiriza. Nubwo bwose mutari kumwe kugira ngo umukoreho ubone izo shanje mazose, ariko ashobora kubikwereka muri guhindura ijwi cyangwa se mu kuba atangiye kukohereza utumesaje dutandukanye, mu kuba atangiye kohereza
kohereza amafoto yes icyo ni kimenyetso simusiga ku bantu bashobora kuba bakundana bari kure y'umukobwa wabo kano kanya kandi umukobwa azakwereka yuko nubwo bwose akwifunguriyeho akuretse kugira ngo umukoreho ariko afite limite ntago akwihorera kugira ngo ugeze ibintu kure cyane ashaka kuba gushotora muri ubwo buryo kugira ngo abanze amenye ati ese koko niba namwiyeretse yuko mukunze eske kuri we koko yaba nawe ariko arimo ariyumva so azagerageza akwime ibintu bimwe na bimwe bitewe n'uko ashaka kugira ngo abanze agusobanukirwe umunsi ku wundi ikintu cya gatatu ahangaho umukobwa azakwereka yuko mu by'ukuri yarangije kukwemera cyangwa se ashaka kugira ngo mukomezanye amarangamutima ye atangiye kubigaragaza wambaza uti mu buhe buryo uzasanga uyu mukobwa atangiye kwifungura agatangira kukubwira ibintu utaruzi kuri wa munsi wa mbere mwabonanye cyangwa se iriya myaka yose mumaranye mugendana ariko kuri ubu ngubu watangiye kukubwira utuntu twinshi dutandukanye haba utuntu twamubayeho cyangwa se you know utuntu ashobora kuba ari gucamo kano kanya uzasanga ari wa mukobwa uzaza akakubwira uburyo umunsi we wiriwe ikindi ahangaho uzasanga atangiye kukubwira ibintu bimushimisha cyangwa se ibintu bimubangamira cyangwa se akubwira ati hari ibintu byambayeho bimeze gutya na gutya byambangamiye uzasanga atangiye kukubwira udustory two mu bwana bwe ubuzima ashobora kuba yaraciyemo cyangwa se arimo aracamo kano kanya icyo nacyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko yarangije muri makeya kugushyira mu mutima we ikindi uzasanga hano atangiye kukubwira inzozi ze zihagaze gute niki yifuza kuba cyo niki arimo arateganya gukora narangiza iyi proje nini ari gukora ari mu shuri se cyangwa ari mu kazi so niba ubona yuko atangiye kukubwira imishinga ye mu bihe bizaza yes icyo ni ikimenyetso simusiga mu by'ukuri iyo batangiye kuvuga ibintu bijyanye ku marangamutima yabo cyangwa se ibintu biri mu mutima wabo ni ukuvuga yuko bakubonye ko uri special cyane mu buzima bwabo ikindi ahangaha niba murimo muraganira wowe musore uzumva yuko mu by'ukuri ubangamirwa cyangwa se umukobwa abangamirwa no kuba umwe yavuga ati bye ndagiye cyangwa se bye ngiye kuryama subiye mu kazi umva yuko ntushaka yuko ikiganiro kirangira yes urukundo ahangaha ruba rwarangije kwirema ni ukuvuga yuko mu by'ukuri icyo wabibye uzasarura ikintu cyiza cyane niba umukobwa yarangije kugucisha muri ibi bintu bitatu maje kubaganiriza niba hari step wigeze gusimbuka kano kanya ni nayo mpamvu ushobora kubona yuko urukundo rwanyu muri kano kanya rushobora kuba rutameze neza kuko utigeze uca muri ibi bintu uko ari bitatu maje kubaganirizaho nabahaye ingero zifatika mu by'ukuri ku buryo niba uri mu rukundo ushobora kubanza ukareba ni niba waraciye muri izo example zose maje kubahereza niba utaraziciyemo yes icyo nicyo gishobora kuba ari cyo kibazo kizingiye mu kuba urukundo rwanyu rutameze neza kano kanya so, niba ibintu bitatu rero narimba afitiye uyu munsi nizera yuko birabafasha cyane kuko burya gukundana ni urugendo nk'urundi so niba udaciye muri izi nzira mu by'ukuri umenye yuko bizakugora cyane mu kuba mu by'ukuri urukundo rwanyu rwakomera cyane nk'uko ubyifuza nifuriza yuko mwese mu by'ukuri mwafunguka amaso mukamikinga shuwa yuko wabonye ibi bintu kuri mugenzi wawe yaba ari umuhungu cyangwa se umukobwa mekinga shuwa yuko mu by'ukuri muca muri izi nzira uko ari eshatu kandi ubona ibyo bimenyetso byose naberetse mu by'ukuri bizabafasha cyane mu gutuma urukundo rwanyu ruramba umunsi ku wundi kandi mugakundana ubuzira herezo niba ukunze video y'uyu munsi wibuke wihe thumbs up ikindi ukoreshe n'inshuti zawe biramfasha cyane imana ibakomeze kandi barinde aho muri hose turi kumwe ciao ciao bye bye